Muri ibi bihe byo kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya coronavirus COVID-19, abaturage bashishikarizwa kwishyura bifashishije ikoranabuhanga, by'umwihariko nk'amwe mu masosiyete y'itumanaho nka MTN Rwanda ndetse na Airtel Tigo Rwanda, bakabasaba kubitsa kugira ngo bahererekanye amafaranga kuri telefone ngendanwa zabo. Gusa kenshi ugasangaho kugira ngo abaturage babitse amafaranga yabo kuri izi telefone ngendanwa, ahubwo bakenera kubikuza gusa. Aha niho bamwe mu batanga serivisi zo kubika no kubikuza muri MTN Rwanda bo mu karere ka Rwamagana bavuga ko muri iyi minsi bakigorwa n'imyumvire ya bamwe mu baturage baza kwaka izi serivisi, bavuga ko kubikuza ari ubuntu, ibintu bavuga ko bituma bataka abaturage bacyafite imyumvire yuko kohereza ngo ni ubuntu, ariko ngo no kubikuza ni ubuntu, ariko siko kuri. Duhura n'iyo mbogamizi umuturage kubera ko amaradiyo abavuga ngo kohereza kubikuza ni ubuntu, abaturage benshi baza bari kuvuga ati n'udukate kubikuza ni ubuntu twabyiyumviye, bityo bikatugora kuba twabibumvisha yuko kubikuza ari amafaranga. Hari ukuntu umukiriya aza wamubwira ngo ni amafaranga akavuga ati oya, nabyiyumviye yuko ari ubuntu, akahita agenda akajya ahandi, bityo nanjye ubwanjye nkahomba uwo mukiriya. Abakiriya bo baza ari benshi, ariko bitewe n'imyumvire yagiye mu baturage umva ko serivisi zose ko zabaye ubuntu. Rero hagaragara ikibazo rero cyo gusanga iyo tugiye kubikuriza umuntu yumva ko no kubikuza ari ubuntu, ariko iyo abwiye yuko ari bukatwe usanga agiye atabyishimiye neza. Aba bajenti ba MTN basaba ko mu butumwa bwajya butangwa ku bafatabuguzi b'iyi sosiyete hajyamo n'uko kubikuza ari amafaranga. MTN ikintu wenda navuga ya wenda sinzi niba nabyita nkukosoraho, wenda ntabwo wajya wabyandika ngo kubikuza ngo ibiciro ni bya bindi, ariko wenda nawe ukana kubikongeramo nk'uko uti kohereza amafaranga ubu ni ubuntu, ariko bakunye ngo kubikuza ukeneye kubikuza amafaranga cash ibiciro ni bya bindi. Wenda icyo kintu bacyongeyemo ntabwo umukiriya yajya akomeza kuza avuga ngo kubikuza ni ubuntu. Message bazajya baratanga bazajya bavuga yuko kubikuza ari amafaranga, kugira ngo n'umuturage nawe azajya aza nitubimubwira ahita abyumva kuko biratuvuna. Izo message ko zatangwa n'ubakiriya bakumva yuko nimba umukiriya aje kubikuza ko sosiyete igomba kumukata. Twagerageje kuvugana na Musugi Jean Paul ushinzwe serivisi za mobile money muri MTN Rwanda, ntibyadukundira. Kanda akanyenyeri cyohereza injyana avoid spreading COVID. Gusa mu butumwa bugufi twamuhaye yadutangarije ko ubutumwa bw'uko kubikuza ari ku biciro bisanzwe bagiye kubushyiramo. Kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga bishobora gutuma haboneka ubwandu bushya bwa coronavirus COVID-19, ari nako kandi bukoreshejwe neza byatuma hirindwa iki cyorezo cya coronavirus mu gihe cyo guhererekanya amafaranga cyangwa kwishyura serivisi yindi umukiriya akeneye. Yusuf Ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.